Yego, ku murongo wa telefone rero turi kumwe na Colonel Rukundwa Makanika Michel. Reka tubanze tukuramutse, ati muraho? Muraho neza. Yego, akenshi na kenshi abantu bavuga ko ushobora kuba waratorotse, niko twabyita mu Kinyamurenge, ingabo za Congo. Si intego cyane yatumye ukora icyo kintu, kugeza ubu ngubu abantu bakomeje kuzibazaho. Kugira ngo impamvu irazwi, iragaragara ko abaturage bari gupfa iwacu, tutakwihanganira, kuko ntabwo twarebera abantu bapfa ngo bashire, ngo turabone ubwishyu dukora abantu barashize. Nimba turi muri leta, tuyirimo ko tugira ababyeyi, tugiye iwacu. Ababyeyi bacu batagihari, natwe n'iwacu harashize, ubu tuba dukora iki? Tuba dukorera iki? Ko twizigisika kugira ngo turengere abaturage n'izabo, bakaba batarimo barengerwa, urumva twakora iki? Twahisemo kuza kubabarana n'abaturage, kuza gufatanya nabo kugira ngo dushakane amahoro yabo, kuko abari bayashinzwe ntacyo bakoze, bararerereye. Hanyuma n'imbaraga ki mushobora kuba mufite zo guhasha imitwe y'inyeshyamba ikomeje gutoteza abaturage n'amatungo yabo? Imbaraga turazifite, ko turi kumwe n'abaturage, kandi dufite ukuri ko kurwanira ukuri kw'abaturage no kubaho kw'abantu. Kandi n'ubundi iyo bafite imbaraga baba barageze ku cyo bashakaga, n'ubundi ntacyo ntibakigezeho ko bakishakaga. Tuzarwana kandi tuzabitsinda. Kuva ku munsi wo kwa kabiri hari ingabo zagaragaye mu gace k'Itombwe, twavuga za Mibunda, mu Turambo no mu Gipupu, bavuga ko ari ingabo zanyu. Sinzi nimba ibyo bintu mushobora kuba mubyemera. Nta ngabo zacu zogera mu Bipupu, ntacyo zigiye gukora. Iyo zihageze, munsi zizahagera muzamenya ko zahageze, hari n'icyo zizahindura. Nta ngabo zacu ziri mu Gipupu, ntazo dufiteyo, nta muntu wacu uri Itombwe. Abaturage nibo bacu bavuyeyo, barasenyewe. Urumva nimba ari abaturage basubiyeyo, aho nakwemera ko ingabo zacu ziriyo, ariko nimba ari izindi, ubwo si izacu. Twebwe izacu ni abaturage basenyewe muri ako karere wari uvuze. Tuzasubiranayo nabo. Kuba batarasubirayo, nta zindi zajayo, kuko nibo bacu, nibo dufatikanyije. Hanyuma kugeza ubu ngubu hagaragara umutekano muke mu karere ka Minembwe. Inyeshyamba za Mayimayi ziracyakomeza zidoga, ndetse zinavuga no ku mamotorora bakoresha ko umunsi ku wundi bashobora kuba batera abaturage ba Minembwe, kandi ariyo ntego yabazanye yo kubarinda umutekano no kwifatikanya nabo mu mubabaro bakomeje kugira. Ese ibyo bintu N'ubundi ntabwo babiretse, si uko babivugira kuri za motorora. N'ubundi ntibabiretse, n'ibyari batabikoze. Hari umunsi babiretse. N'ubu ntabwo batuje kubera imbabazi bagiriye abaturage basigaye muri Minembwe, ahubwo ni uko bananiwe kugera ku cyo bumvaga bagomba kugeraho cyo. Yego, hanyuma se hari ibyo mushobora kuba mupanga? Sinzi nimba mushobora kuba mupanga kugira ngo muhashe imitwe, kuko ikomeje gutoteza abaturage muri iyi minsi ya vuba, kuko abaturage n'umutekano wabo utameze neza. Nabaha ni uko twaje gufatanya nabo, aho kuba umwe nkaba babiri. Ni ukuvuga ngo aho ahari habuze umuntu, ubu turahari. Kandi ni ukubabwira ngo bahumure, nta mpamvu yo kuva iwabo no kuva mu gihugu. Tuzarwana kugeza ku mutonyi wa nyuma w'amaraso, ariko kugeza tugaruye uburenganzira bw'abaturage n'umutekano w'abaturage. Turi kumwe n'abaturage 100%. Kugira ngo dukure mu rujijo, kugeza ubu ngubu hari abavuga ko mushobora kuba mwifatikanyije n'uwahoze ari umuyobozi w'umutwe w'abarwanyi ba M23 wa Makenga. Ibyo bintu mushobora kuba muvuga iki mo, Colonel? Amakenga se ari hehe? Ababivuga ni abantu baba barose n'inama, bashaka kureba ibindi bintu mu mitwe y'abaturage n'abantu baba bafite ibindi barema. Makenga ntawe turavugana, ntawe turi kumwe, kandi nta sinzi wenda impamvu yatuma wenda aboneka uyu munsi aha ngaha, kuko n'ubundi ntabwo yari asanzwe ari mu gihugu, kuko yabuze.